Ego turabumva mama. Yes, abaho umugisha. Amen. Ya. Turanezerewe muri ano masaha. Ijoro ryahani wacu. N'igitondo cyaho. N'indi migabane yose nyimigigira amasaha atandukanye. Twebwe twese abahuriye ahangaha. Muri iki gikorwa no muri uyu murimo twateguwe n'Imana utarateguwe n'umuntu. Twese dushimye Imana kuko niyo yabikoze kandi niyo ishohoje uno mwanya Imana ishimwe. Amen. Ubundi kandi nanone dushimye Imana kuri iki gikorwa kuko Imana yagitanze inzira zaciyemo niyibizi ariko tuzadushima kuko Imana iyo ija gukora ntikorera mu kirere gusiza yitwikira umuntu. Ikatwitiza Imana ishimwe. Amen. Imana izayitiza umubiri w'umwana w'umuntu igakora. Dushimye Imana kuri iki gikorwa. Dushimye Imana ku bantu bose duhurira hano. Imana mwese ibahe umugisha ari ababasha kubona umwanya wo kwivuga n'abatawubonye. Tuzi ko abahaye badutegera ari benshi. Mwebwe mwese Imana ibahe umugisha kandi Imana ibiteho. Murakoze. Amen, amen. Ya, reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Kuko Imana yari duhaye muri iki cyumweru. Reka turyinjiremo Timoteyo wa mbere ibice 4 n'umurongo wa 12. Aravuga ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no ku kwizera no ku mutima uboneye. Amen. Amen. Imana ishimwe. Amen. Reka dusubire hano inyuma muri Yohana. Muri Yohana w'ubutumwa ibice 13. Icumi na gatatu no ku murongo wa 15. Aravuga ngo mbahaye icyitegererezo kugira ngo mukore nk'uko mbakoreye. Amen. Amen. Imana nishimwe. Amen. Ya, dushimye Imana yacu kuko niyo yatoranije iri jambo kugira ngo ribashe kutubera ihamba y'urugendo muri iki cyumweru. N'ubundi dusanganywe amagambo menshi kandi n'iri ryari risanzweho. Ariko byabaye ngombwa kuko Imana iriduha cyangwa se iri tugabira muri iki cyumweru kugira ngo ribashe kudusunika muri uru rugendo, ribashe kudufasha. Ubundi kandi turihabwa nk'ababyeyi. Imana irari dutoranirije. Imana ishimwe. Amen. Amen. Mu by'ukuri turabishima nk'Imana, atari ukuvuga ngo turashima Imana yuko natwe twumvikanishije amajwi cyangwa se natwe duhawe urubuga rwo kuvuga. Oya, Yesu, urubuga rwo kuvuga nka kwa kundi kw'abagabo ba kera bavugaga ngo reka dutore uyu azikuburana azigufata ingingo. Ariko twebwe twatoranirijwe ku bw'ubuntu bw'Imana. Imana ishima. Amen. Imana ibona ko iki gihe natwe kidukwiriye cyo kugira ngo tugire icyo twamamaza. Imana ishimwe. Amen. Hari umuririmbyi wavuze ngo nakuyitangaza injiri ni faida kwetu kabisa. Amen. Amen. Imana ibona ko bikwiriye ko mu gihe gisa n'iki cyangwa se muri iki cyumweru dukomeza kwiga kuri iri jambo. Imana ishimwe. Amen. Kandi ijambo ry'Imana ntiriza risaza, ntiriza ricuye. Yesu ashimwe.
Amen. Bibiliya iyingiyi yanditswe kera ntitwamenya ibihe yanditswe usibye abazi gusesengura. Ego. Ariko kugeza n'ubu izikomeza ikaturyohera rigakomeza rikabarisha akabaho wumva ijambo ugatekereza atahari noneho n'uno munsi ndyumvishije. Kubera ko ni ijambo ry'Imana ntabwo ari amagambo y'abantu. Abantu bagira amagambo ariko Imana yo yatanze ijambo ku isi. Imana ishimwe. Amen. Ijambo ry'Imana twahawe kugira ngo rishobore kudufasha. Ijambo rivuga hejuru y'icyitegererezo. Ego. Icyitegererezo kirimo amagambo menshi, kirimo ingero nyinshi. Ariko reka duhere ku rugero rw'icyitegererezo ariwe Kristo. Yesu nashimwe. Amen. Kristo niwe rugero rwa mbere yatanze urugero kuva ataraza no mu isi niko tubivuga. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko kuva kiri no mu ijuru yaratsinze agere mu isi aratsinda, ageze mu isi urugamba yahuriyeho narwo ararutsinda. Yesu nashimwe. Amen. Hari ijambo nakunze gufata cyangwa se kumva rinkoze ku mutima abacu bakomeje ku gusobanurira ijambo. Naravuze ngo umuntu w'icyitegererezo ngo ni umuntu wakoze iby'abandi bananiwe. Yesu ashimwe. Amen. Ngo umuntu ngo ukora iby'abandi bananiwe ngo niwe uzuba intangarugero akitwa ko ari umuntu uko ugomba kuba icyitegererezo. Yego. Yesu ni umuntu wakoze iby'abandi bananiwe kuko yari Imana. Yesu yatanze ubugingo bwe uherebye hariya mu byahishuwe gatanu niho haza havuga ukuntu Yesu yagaragaye nk'insinzi, yagaragaye ari insinzi ukuntu Yohana yeretswe ukuntu yeretswe kuko isi ikwiriye gucungurwa, isi yari ikwiriye gucungurwa ngo bashakisha mu ijuru ngo uwabumbura igitabo ngo yabonye uwicaye kuri ya ntebe ngo afite igitabo ngo kibumbye ngo gifatanishije ubushishi ngo cyane ngo gifatanishijwe n'ibimenyetso birindwi ngo barareba mu ijuru barareba ngo uwoza kubumbura cya gitabo ngo baramubura ngo barebe mu isi baramubura ngo barebe mu kuzimu baramubura. Ariko icyantangaje haravuga ngo ndetse habe no kukireba. Urumva baberekaga icyo gitabo ariko bakananirwa ngo habe no kukirunguruka ngo bakirebe. Yohana wabyerekwaga ngo ararira noneho ngo amaze kurira ngo umubamarayika mukuru ngo aravuga ngo Yohana we nturire ngo dore intare yo mu muryango wa Yuda igishyitsi cya Dawudi ego ngo aranesheje hawe kubumbura igitabo no kumenagura ibimenyetso bigifatanije. Imana ishimwe. Amen. Kubera ko Yesu yakoze ibyananiye abandi nicyo gituma yatubereye icyitegererezo. Abicyitegererezo mu ijuru no mu isi, abicyitegererezo ahantu hose yageze. Ariko umuntu ubera abandi icyitegererezo ntakundwa n'abantu benshi kuko azakora ibyananiye abandi, kandi umuntu iyo akoze ibyo abandi bananiwe babandi babinaniwe ntibaza bamufana, ntibaza bamukunda. Imana idufashe. Amen. Yesu aba ari wo ubicyitegererezo. Yesu yakoze ibintu bikomeye. Bibiliya izitwereka urugero rw'umuntu w'umusirikare. Umuntu kugira ngo abe icyitegererezo cyangwa umusirikare yitwe intwari yitwa izina zaryitwa n'ibikorwa yakoze. Yego. Ntituzi amazina y'abasirikare menshi ariko bakunda kwitwa ba generali n'ayandi mazina yose, ba majoro na ba kapiteni n'abandi. Ariko azarwitwa n'urugamba yatsinze. Yesu nashimwe. Amen. Bigatuma abicyitegererezo bakavuga ngo uriya musirikare ni intwari. Niko na Pawulo yabyanditse aravuga ngo ntawaba umusirikare
ngo noneho yishore mu by'ubuzima bw'iki gihe ngo bakinejeje uwamwanditse nta waba umusirikare ngo yishore mu by'ubusivire cyangwa se abe desata ngo abakinejeje uwamwanditse ku busirikare imana nishimwe amen yesu nawe yabaye icyitegererezo uwo niwe turebera iri jambo ry'imana dusomye hano muri ubu butumwa bwiza bwa Yohana ni igihe Yesu yabaye mu isi ni igihe yari yerekeje kuzosubira kwa se Imana ishimwe amen amaze kumenya ko igihe kigeze cyo kurwana urugamba rw'iwe akarutsinda agasubira mu ijuru umunsi umwe ngo yicaye n'abigishwa biwe ngo bicaye ngo basangiraga ibyo kurya bya nijoro yego ngo arahaguruka ngo akenyera igitambaro ngo amaze kugikenyera ngo arahaguruka ngo ashyire amazi mu mbehe kuvuga nk'ibase muri iki gihe ngo amare kuyashyiramo ngo arahaguruka ngo aje kuboza ibirenge ngo agiye kuboza ibirenge ngo Petero warahari aravuga ati se mwana ni wowe unyoza ibirenge kubwo ko arije ari ukwiriye kubikuhagira ariko arababwira ati icyo ngiye gukora ntimuhe mukimenyamo ntimuhe musobanukirwe ariko muzaza kukimenya nyuma abogeje ibirenge Petero ashatse kwanga ngo aramubwira ati none nutemeraga nkoza ibirenge ntaho tuzoba duhuriye nawe nta sano tuzoba dufitanye mwana sifiwe amen noneho Petero ngo abyumve gutyo kuko yari yaramumenye aravuga ati uyu muntu dutandukanye gamba ntakaye aravuga ati mwana ubwo garuko bigenze noneho unoze n'amaboko unoze no mu mutwe imana ishimwe amen yesu yari ko akora ikimenyetso cyo guca bugufi cyo kwicisha bugufi cyo kubabera icyitegererezo cyo guca bugufi no gukundana imana ishimwe yego Petero aramubwira ati ubwo garuko nguko unoze no mu mutwe unoze n'amaboko imana ishimwe amen iyo ari kwabategurira kuboza ibirenge kwari ukubategurira ko bazagenda bavuga ubutumwa bwiza hafi na kure yego noneho Petero waramubwira ati noneho nuhagira no mu mutwe ati unoze n'amaboko Petero yari aciye bugufi ari ukubwira ngo amwoze umutwe amwoze ibitekerezo bye naratekereje nsomye iri jambo ndavuga ngo Petero iyo ataza guca bugufi ngo namwoze mu mutwe amwoze n'amaboko ibitekerezo bye ntibizari gucayuka ngo amenye gusaba imbabazi igihe yamwihakanaga mwana sibi amen niko nabitekereje imana ishimwe amen noneho ngo arabuhagira araboza ngo agera ahangaha twasomye arababwira ati mbabereye gicitegererezo muze mukora namwe nk'uku mbakoreye uku mbakoreye ariko muzakomeza kubikora muze mwozanye ibirenge kozanye ibirenge ni kozanye ibirenge twovuga ko ari ugukundana kozanye ibirenge ni ugufashanya buri muntu azaca bugufi hariya mu Bafilipi haza havuga ngo umuntu wese ngo azabona ko mugenzi wa muruta iyo uca bugufi kugira ngo woze mugenzi wawe ibirenge ubunyenyekeye munsi mbese y'ubutwari bwiwe ukagaragara nk'aho akubereye shobuje iwe aravuga ati mwese muze mwozanye ibirenge muni mukora gute ni muzaba mugize neza ni mukora ibyo mbabwiye ibyo mbategetse muzaba mukoze neza muzaba mubereranye buri muntu abicyitegererezo cya mugenzi we buri muntu afashe mugenzi we imana ishimwe mana ya iri jambo ry'imana Paulo yandikiye hano uyu mugaragu w'imana Timoteyo n'umwana we yabyaje ubutumwa bwiza ubwo ngo yari mu rugendo rw'ibagenda avuga ubutumwa ngo yasanze Timoteyo kujya imana izitoranya umuntu ifite hari igihe bibiliya izitubwira ngo yadukunze kubw'ubuntu yego yatukijije twakijijwe kubw'ubuntu ariko imana nanone zikunda gushyira ijisho kuri wa muntu uca bugufi umuntu ukiranuka kubera ko Timoteyo si wari uwo muri uwo muhana wenyine hariho n'abandi basore hariho n'abandi bana ariko hari icyo Timoteyo
yari yakoze cyatumye ahita mutoranya ngo ariwe bajana mu ivuga butumwa kuko bibiri ivuga ngo we ntiyari umuyuda ngo yari umugiriki nyina ngo niwe wari umuyuda ariko ise ngo yari umugiriki Yesu nashimwe amen ariko aramutoranya barajana baragendana bamaze kujana ngo kuko yari akiri umusore akiri muto icyo gituma yamwandikije inzandiko zo kumuhugura amubwira uko azoza yigisha abantu amubwira uko azaza aca bugufi amubwira amukorera twavuga ngo ni nka semineri cyangwa se n'ikishuri zenda yamwijije amwigisha uko azitwara ngo yari umusore mutoya amubwira ati abakuru uzi uca bugufi ubigishe nk'ababyeyi bawe abatoya nabo abakobwa ubigishe nk'abashiki bawe abagore batubigishe nk'abashiki bawe abasaza nuja kubigisha ntukabacyahe uje ubigisha wicishije bugufi Imana ishimwe amen amubwira kuba icyitegererezo ku ngeri zose amubwira kuba icyitegererezo ku batoya ku bakuru ababera icyitegererezo Imana ishimwe amen ijambo icyitegererezo dushobora kuvuga ko umuntu iyo yamaze kuba icyitegererezo abamaze gutera intambwe muri uru rugendo umuntu afitiwe icyizere n'abato ukagirirwa icyizere n'abasaza ukagirirwa icyizere n'abakecuru ukagirirwa icyizere n'abantu ingeri zose uba ufite aho ugejeje uru rugendo Imana ishimwe amen kuko ahangaha twavuga ko ari nkaho mbese ijuru rizingiye Yesu ashimwe amen kuko yamubwiye ngo ube icyitegererezo ku ngeso ku mvugo yawe abacu babisobanuyeho buhagije cyangwa se burambuye kuba icyitegererezo ku magambo uvuga kuba icyitegererezo ku ngeso zawe kuba icyitegererezo ku rukundo Bibiliya iravuga mu Baroma hakatubwira ngo 13 no ku 8 ngira ngo haratubwira ngo ntiyakagira undi mwenda wose ugenda ngo keretse umwenda w'urukundo Imana ishimwe amen ntiyakagira undi mwenda ugenda keretse umwenda w'urukundo ngo kuko umuntu yakunda mugenzi we ngo nta mategeko amuhana ufite urukundo nta tegeko rimuhana Yesu nashimwe amen 8:12 iho hazahavuga ngo turi mu mwenda ngo ari ku mwenda turi mwose wa kamere ngo kuko nidukurikize bya kamere ngo tuzapfa ngo ariko nitwicisha umwuka ingeso za kamere ngo tuzarama haleluya amen Imana nishimwe amen nitwicisha umwuka ingeso za kamere tuzarama izi ngeso yamubwiraga ngo ube icyitegererezo ku ngeso zawe ntawe uzubasha kuva mu ngeso mbi adatunze umwuka wera ni nka w'umuhini uzuhonda kamere umwuka wera azahonda ibinyoma umwuka wera agahonda urenganya umwuka wera agahonda kamere ya indi yo kubesha agahonda kamere y'ibyifuzo bitagira umumaro aravuga ngo ucisha umwuka ingeso za kamere ngo muzarama Bwana sifiwe amen aramubwira ati Timoteyo we uzi uba icyitegererezo cy'abizera Yesu nashimwe amen ahangaha muri Timoteyo nanone akandebe ni uwa kabiri ngira ngo yego Timoteyo wa kabiri Timoteyo wa kabiri igice cya mbere hano ndi umuriro kuragira umwanya mugasa n'uzima hagira umuntu witeguye usoma Timoteyo wa kabiri igice cya mbere no ku murongo wa gatatu ageza nko kuri gatandatu
Wana sifiwe. Amen. Hayireba umuntu witeguye hano nicaye umuriro kuragira umwanya umwe ugakubita ugapapira asome kuko ngiye gusuka hari hari. Timoteyo wa kabiri. Timoteyo wa kabiri gica cya mbere. No ku murongo wa gatatu ugeza kugeza ko kuri ugeza kuri gatandatu. Ego kadusome n'izina rya Yesu. Imana ikorera saho. Imana nkorera kurikije ba sogokuruza mfite umutima utancira urubanza niyo nyuma yuko kwibuka ubudasiba uko nsenze ku manywa na nijoro nibuka amarira yawe agukumbura ngakumbura kukureba ngakumbura kukureba ngo nuzure umunezero kuko nibuka kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru Louise no muri nyoko Unike kandi nzi neza yuko kukurimo nawe nicyo gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake amen yego amen haleluya amen Imana ishimwe. Uyu mukozi w'Imana Timoteyo iyo usomye aya magambo uzusanga yari yaromatanye na n'umubyeyi wiwe Pawulo. Yesu ntashima. Cyakoze Pawulo nawe kuko nawe yari yaramaze kuba icyitegererezo mu ivugabutumwa, yari yaramaze kuba icyitegererezo mu mirimo yakoraga kuva Kristo amufashe. Ntiyahise yicara yakomeje kwiga Imana, akomeza gukorera Imana yari yamufashe imutunguye. Kundishwa n'amagambo y'izi nzandiko za Pawulo, ukuntu yazaga yandika agatangira yandika asabira abantu umugisha, akavuga ngo njewe Pawulo imbohe ya Kirisitu, njewe Pawulo intumwa ya Kirisitu, njewe Pawulo wahamagawe nk'uko Imana ibishaka, akavuga ngo ndabandikiye ab'itorero ry'ahanaka ry'i Korinto cyangwa ry'i Tesalonike cyangwa ry'i Filipi. Noneho yaje kurangiza akavuga ngo ubuntu bw'Imana ngo n'amahoro ngo ya Kirisitu ngo bigwire muri mwe, ubuntu bw'Imana bubane namwe ngo biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Iryo jambo rizarimfasha nzambona Pawulo nawe yari yarabaye icyitegererezo mu gukunda abo yigishaga. Yazaga amara kubigisha agasiga amatorero afunguye, ariko yaza kubandikira inzandiko akabanza akabasasira ijambo ryo kubaha umugisha, akabanza akabasasira ijambo ryo kubabwira ko azabasabira, akavuga ngo none ubuntu bw'Imana n'amahoro ya Yesu Kristo ngo biva ku Mana Data wa twese ngo bibane namwe. Amen. Amen. Yakundaga amatorero yari yarafunguye, yamubaga mu maraso, yamubaga mu nda, kuko ijambo ry'Imana rizaritubwira ko Pawulo amaze gukizwa yakomeza kuba icyitegererezo, araruha kugeza aho yitanga, aritanga, ararundura, aravuga ngo nubwo nahamagawe nyuma ndi ku mwana w'icyene ngo ariko nakoze imirimo myinshi iruta iy'abigishwa bambanjirije, n'ibitabo yanditse niyo wanditse byinshi. Imana ishimwe. Amen. Ngo agere kuri uyu mwana wiwe yazaje ubutumwa bwiza Timoteyo, aramubwira, aramwandikira urugwandiko, aramubwira ngo Imana nkorera nkurikije ba sogokuru, ndafite umutima uncira urubanza, niyo nshimira yuko nzakwibuka ku manywa na nijoro. Bwana sifiwe. Amen. Aravuga ngo nzanibuka ngo amarira yawe ugakumbura kukureba kugira ngo nusure umunezero. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo nzakumbura kukureba ngo nibutse amarira yawe ngo kugira ngo nuzure umunezero. Nasomye amagambo, tekereza amarira y'abakirisitu n'ahangaha abakirisitu iyo wanezerewe uzurangwa n'amarira. Hari igihe uzusoma n'ijambo ry'Imana uri wenyine ukarira cyangwa se ugaseka. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Uruvera umwana wiwe bagendanaga mwivuga butumwa baje gutandukana kuko yagiraga igihe kimwe akamutuma akavuga ngo reka ngutume i Tesaloniki ngo haruje kureba ko itorero twasize batobabara namute bagasubira inyuma ariko ngo yaje kugaruka ngo akagaruka ngo hababwira amakuru meza kuko bakomeje gushikama mu kwizera Imana ishimwe amen amaze aramubwira ngo ikindi ngo nza gukumburira kwizera kwawe kutaryabye haleluya ngo nza kunda kwizera kwawe kutaryajya niko nza ngukundira Timoteyo we kugira kwizera kutagira guca hirya uza wivuga ukuri mwene data wasenze yavuze ngo Zakayo ngo yabwiye Yesu ko ari yita hanze yimene inda hari benshi aja kuvuga ngo ese umuntu w'umugabo ngo yo kwimene inda umuntu akagira isoni zo kwaturica ariko ataragize isoni zo kugikora bene da ariko akagira isoni zo kwitaburura akagira isoni zo kwikura mu rwobo akagira isoni zo kwikura mu kaga kandi ataragize isoni zo gukora icyaha Imana ishimwe amen aravuga ngo nagukundiye kugira kwizera kutaryarye ngo kandi nguko kwizera kwabanje kuba muri nyogo kuba Royce ngo kuba no muri mama wawe nyoko Onike ngo kandi ngo nzi yuko nawe kukurimo Yesu ashimwe amen ubwo yari kwamuhugura nzi yuko nawe kukurimo ngo nico bituma nzakwibutsa kugira ngo use simpani kurimo haleluya amen hari igihe abantu bazavuga ngo gusesa kumva sinzi nyine Kinyarwanda byenda bavuga ngo gusesa mu Kinyarwanda ni ukumena ariko kwatsa umuriro kugira ngo impano yake iyo uja gushaka muziko ko hari umuriro uzusesa usesa impano ikurimo iyo warara guvumbitsa umuriro washaka gukora muziko ukazana ikindi giti ugasesa kugira ngo urebe rya cya giti wavumbitse ko kirimo umuriro utagutwika aravuga nawe sesa hari umuntu watwigisha aravuga ngo impano y'Imana umwuka wera yaramanzwe yasubiyeyo ngo ahubwo iyo twawakiriye tidukomeze ngo tuwukoreshe tukanebwa cyangwa abantu ugasa n'usinziriye n'uhuze ngo uzije aho urwavumbe ngo wari kurusheshe iyo usenze ubuhaye usesa wa muriro w'umwuka wera ukongera ukabyuka Yesu namwe amen aramubwira ngo nico gituma nkwibutsa gusesa impano ikurimo ngo iyo waheshejwe no kurambikwaho ibiganza zanje Imana ishimwe cyangwa tuyoheshejwe no kurambikwaho ibiganza by'abakuru Imana ishimwe amen ariko Timoteyo ugiye gusubira inyuma ushobora ukwizera ko ari kumurimo yego ni nacyo cyatumye Pahoro agira ica muco ngo yari yarakwigishijwe guhera kuri nyirakuru kugeza no kuri nyine Imana ni ishimwe amen bene da mureke muri iki gihe ye kuba bibiliya gusa tubonera mu icyitegererezo natwe muri iki gihe tuboneke mu icyitegererezo uhereye ku batubanjirije hari ijambo hari amubaheburayo riza rivuga ngo mwibuka babayoboraga kera yego ngo muzirikane iherezo ry'ingeso zabo ngo mwigane kwizera kwabo ngo kuko Yesu Kristo ko yarare ejo n'uyu munsi niko ari gukandi niko azahora Imana ishimwe amen abaheburayo 13 no kuri 7 no ku 8 kumanura gutyo Imana ishimwe amen twibuke abatuyoboraga kera ubu ngubu dusubiye inyuma tugatekereza mu by'ukuri hari intwari zo kwizera zuzuye muri bibiliya Imana ishimwe amen hari intwari zabaye ibyitegererezo ziri muri bibiliya ariko hari n'intwari ziriho no muri iki kinyejana uhereye ku batubanjirije ababyeyi bacu n'abandi batubanjirije batambute umuririmbyi yaravuze ngo benshi warabacuye baratashe barahutse baranezerewe barategereje guhishurwa k'umwana w'Imana abenshi bagiye ari ibyitegererezo bene da nimureke twisubiremo tuze twibuka n'intwari zacu za kino gihe Imana ishimwe amen intwari zacu za kino gihe tuze twibuka ko nazo ziriho tuze twibuka kuko hari ababaye ibyitegererezo n'ubuhamya turimo kumva nje ndimo kumva turacari mu mubiri turacahaye turwana turacari ku rugamba
Ego. Ntitwavyirata kuko turacare ku rugamba ngo ucambaye umwambaro w'urugamba ngo ntukirate nk'uruvuye. Ariko nanone tugira icyizere twigirira icyizere. Yesu nashimwe. Imana ibaza. Amen. Twigirira icyizere tuvuge ngo Mana natwe turahagaze ku rugamba igihe cyacu natwe tubicyitegererezo. Yesu nashimwe. Amen. Ese icyitegererezo ukibaho rya ukiba ubicyitegererezo rya cyangwa se ubicyitegererezo hehe cyangwa se ubicyitegererezo uzagenze gute. Imana ishimwe. Amen. Bibi ijambo ry'Imana izari twereka babaye icyitegererezo nta musirikare wahabwa itete kuko twavuze atarwanya urugamba. Yego. Iyo duhuye n'urugamba kujya bibabe bishaka ngo uhagarare muri rwa rugamba kugira ngo ubicyitegerereze. Urumva bene data bari mu kudutangira ubuhamya agatanga ubuhamya uburyo yabaye icyitegererezo agakomera mu rugamba ahuye narwo. Mu by'ukuri mureke tubwire Imana idushoboze kuba icyitegererezo muri iki gihe. Imana ishimwe. Kandi ababaye icyitegererezo bakibaye yuko bahuye n'urugamba. Bameshake babedenego bashendarake. Iyo uriya mwama ataza gushinga kiriya gishushanyo cyo gusengwa ntabwo ubu tuba duhetse bahamya ko ari ko bagiye mu itanura ry'umuriro bakarivamo. Ego. Nuko hari intego yashizweho n'umwami ariko bagasimbuka ya ntego. Bakaba indengabaganizi bagasimbuka ya ntego indahiro y'umwami bakayishimba. Imana igufashe. Amen. Ya Bibiliya zitwereka intwari zo kwizera. Hari uwasomye hari wanditse hariya mu Baheburayo yandika ba Aburahamu bene data barabavuze bandika ba Yubu. Ego. Hazavuga ngo ba Nowa nari nteka kuvuga ngo ni Yubu. Nowa mu Baheburayo hazavuga ngo Nowa ngo kwizera niko kwatumye atinya Imana. Haleluya. Amen. Iwe ngo yaratinye, iwe ntiyanavuga ngo yize Imana, haravuga ngo niko kwatumye atinya Imana. Ngubwo yari imaze kumuburira bituma ayitinya, abicyitegererezo cy'abicugihe. Yesu nashimwe. Abicyitegererezo cy'abicugihe, Imana ihimbazwe. Amen. Bibiliya izitubwira ahangaha mu Bakorinto nanone, iminota yacu irasa n'igiye. Izitubwira ahangaha mu Bakorinto ba kabiri ibice bitandatu no ku munani kugeza ku icumi hatubwira ibintu birindwi bigaragaza uko abishi badutekereza ariko bikagaragaza n'uko ijambo ry'Imana ribivuguruza. Ngaho mudusomere zenda turangirize kuri iryo jambo. Abakorinto ba kabiri ibice bitandatu murongo munani ugeze ku icumi. Imana idufashe. Ibice bitandatu murongo w'umunani kugeza ku icumi mu cubahiro ndusaho mu buhemu mu mugayo no mu mashimwe dutekerezwa ko turi abashukanyi ariko turi ab'ukuri dutekerezwa ko turi abatamenyekana nyamara turi ibirangirire. Dusa n'abagiye gupfa ariko dore turi bazima. Dusa n'abahanwa ariko ntitwicwa. Dusa n'abababara ariko twishima iteka. Dusa n'abakene nyamara dutungishije benshi. Dusa n'abatagira icyo bafite nyamara dufite byose. Amen. Haleluya. Amen. Ahangaha nanone muri icyo gitabo nambara abambere ari abakabiri nyine mu Bakorinto harabanza hakavuga ngo abantu baje badutekereza ko turi abakozi b'Imana. Usubiye inyuma wahabona kuri kane haravuga ngo abantu baje badutekereza ko turi abakozi b'Imana. Imana ishimwe. Amen. Nuca mu nzira abantu bakubone ko uri umukozi w'Imana. Ni wirirwa mu isoko abantu bagutekereze ko uri umukozi w'Imana. Burya gutekerezwa abantu bagutekerezwa bitewe n'icyo wakoze. Iyo ukoze icyiza abantu bagenda bagutekereza ndetse bakakuganira.
na none wakora ikibi bakagutekereza cyangwa bakakuganira bwana sisi amen ariko ahangaha hatubwiye ukundo ngo ngo badutekereza ko turabashukanye ngo ariko turabukuri ego Pahoro yanditse iryo jambo kuko niko byari byaramugendekeye yacaga hati akavuga ati dore wa wundi ugenda danganya abantu w'ubitisi ahaciye bakamutera ibyatsi dore wa wundi wataye wavuye mu itorero ryacu cyangwa se wavuye muri toranti yacu y'abayuda ibyahaye yigisha yazanye inyigisho z'inzaduka ariko aravuga ati bagutekereza ko turabashukanye ariko turabukuri amen amen badutekereza ingingo ya gatanu cyane niyo yanejereje badutekereza nk'abababaye ngo ariko duhora twishima imana ishimwe amen batubona ko twabababaye ariko tugenda twishimye bene da iryo jambo zanumva amahoro yesu yaduhaye yandi batwigishije wa munsi zanumva mfashije cyane batutekereza ko dusa n'abadafite icyo dufite ngo ariko dufite byose ngo batubona ko turi nk'abakene ngo ariko dutungishije benshi imana ishimwe amen aho yari yabaye icyitegererezo iwe twavuga ngo ni nk'indengarugero cyangwa se ni sinzi ko twobivuga yaravuze ati nubwo batubona ko turi nk'insuzugurwa ariko turi ibirangirire imbere y'imana imana ishimwe amen ari yizera umutima wiwe ari yizera yesu nashimwe amen mbere yuko uba icyitegererezo ku bantu ukwiriye kubanza umutima wawe ukawugira icyitegererezo muri wowe ukiyumva kuko muri wowe we wenyine ugahamanya n'imana kuko uri icyitegererezo imana ishimwe imana ihimbaye bene data iri jambo ry'imana reka tube icyitegererezo kuko kugeza n'ubu ngubu hariho abakozi b'imana batubereye icyitegererezo natwe n'abo twabonye nasomye agatabo ka pasiteri Zaburoni Kamburishi karambwira ngo umunsi umwe ngo yarahaye yigisha ego ngo ahaye yigisha ngo hari nijoro urabona iwacu bakundaga gusenga amajoro noneho ngo cyagihaye yigisha ngo abantu barasohoka ngo hasigara bakeya abandi barasohoka ngo aratekereza ati se ko abantu basohotse kera bararambiwe se nigishije barambiwe noneho ngo basohotse ngo mushiki wiwe ndagira ngo yitwa Teresia se nibute ndagira ni Josina ngo mushiki we aramwegera ati se wari wabaye gute ndate se ni ati ntiwabonye ko abantu basohotse ati sinzi ko wari usa ati mu maso yawe sinzi ko hasaga abenshi bakubonye bagira ubwoba bwana sifiwe amen haleluya amen ati bakubonye bagira ubwoba sinzi ko mu maso yawe hari hafi imana ishimwe abantu bamaze kuba icyitegererezo ntaza yibona Timoteyo ntabwo yagendaga yitaka ngo jewe nabaye icyitegererezo jewe Pahoro yari anigishe nabaye icyitegererezo yabonwaga n'abantu nawe ngo aramubwira ati sinzi ko wari wabaye wari wahindutse bene data mureke uyu musozi turiho aya masengesho aduhindure kandi niduhinduka tuzobonwa n'abandi ntabwo tuzibona twebwe ubwacu imana ishimwe bibiliya izitwereka Mose umugabo wabaye icyitegererezo mu Bisirayeli imana ikamukoresha ngo umunsi umwe yazamutse umusozi ngo amaze kuzamuka umusozi ngo abwire imana ngo unyereke imigambi yawe mana baraganira ati kandi unyiyereke nkubone imana yamubwira ati ntiwombona yawumbonye wopfa atariko hari ahantu bugufi bwaje ugomba guhagarara ati mu busate bw'igitare ati nuhahagarara urambona bihushuka urambona mu bitugu noneho ngo akimubona ngo amanuke umusozi ngo ashitse abisirayeli bakaza abisirayeli ngo bakazapfuka mu maso bakamubwira ati kura dutwika witwegera imana ishimwe amen uyu musozi turiho bene data sinzi ko umuntu ari mukuwumva sinzi ukuntu bimeze uko bimeze imana niyo ikuzi kandi iki kintu caje mu gihe caje mu mwanya w'imana uyu musozi twawuhawe
kwa uherewe mugi imana ishimwe amen amen Kristo arabagirane muri twe numunsi azamura abigishwa Petero na Yohana na Yakobo ngo yarashitse ngo arahindurwa ngo imyenda ye yera ngo umuco ngo naho amaso yarabagirana nk'izo ngo bakimubona Petero yikubita hasi muravuga ati ngo bimeze gutya reka nubake ingano Imana ishimwe amen bagiye kumanuka umusozi batakiri babandi bafite uko bahinduwe kuko bari babonye Imana ihindurirwamo ihindurwa imbere yabo twebwe azahindurirwa imbere muri twe ahindurirwa imbere muri twe abisi ntibabimenye ariko bakabibwirwa n'ingeso n'imirimo yacu muri Matayo niho havuga ngo nibabona ingeso zacu ngo bazahera ko ngo bahindukire bashima Imana Imana ishimwe dusaba Imana kugira ngo idushoboze kwicitegererezo muri ibi bihe tuwe kiyererezo mugani w'umuririmbyi w'umutanzaniya niwe waririmbye ngo twebwe turi inzandiko nyenyene baruwa yakosa mwana watu kwa matendo yenu na mwenendo wenu na muriti neno na muzae matunda muwe kiererezo kwa watu wa dunia haleluya Imana ishimwe uyu muririmbyi waravuze ngo tube icyitegererezo kubo mu isi tube icyitegererezo ku bapagani nibabona ingeso zacu bazahera ko bahimbaza Imana Imana ishimwe kuko Kristo yabaye icyitegererezo cyacu niwe wabaye example wa mbere niwe wabaye icyitegererezo cya mbere ba pahoro bagenda bakurikiraho intumwa zikurikiraho abandi nabo bakurikiraho abandi bakurikiraho ijambo ry'Imana ni uruhererekane ijambo ry'Imana tugenda buri muntu ari hananura turi hananura hari umugabo umwe wigishije ngo aravuga ngo Mana uzondinda umurimo wawe nahawe ntukampfire mu maboko tukampombere mu maboko Imana ishimwe Yesu nashimwe reka tubicitegererezo mu ngo zacu kwari twavuze ngo twoba icyitegererezo giheke twoba icyitegererezo hehe mbere ni mu itorero mbere ni mu nzu yawe ugakurikiza mu bo muturanye ugakurikiza mu itorero kuba icyitegererezo ni ukubanza kuba icyitegererezo aho utuye Imana idufashe ukaba icyitegererezo ku rubyaro rwawe nk'uyu Royce nawe ni kibaba icyitegererezo kuri Timoteyo reka natwe tube icyitegererezo ku mutware wawe ubicitegererezo kuri nyoko kwe na shobo ubicitegererezo kuri bakeba bawo ubicitegererezo ku bantu babugufi bwawe hanyuma ubone gusohoka uje hanze Imana idufashe bene data kandi Imana itugirire neza tubicitegererezo cyo mu minsi ya none kuko turi mu bihe bigoye turi mu bihe birusha turi mu bihe bigoye kubicitegererezo nuko nyine ibihe duhuye nabyo nibyo bizadutyaza kugira ngo tube icyitegererezo cyuzuye nuko duhura amakuba ngo naho yaba amesha ngo twe kwiheba Imana irayategeka ngo gusa tuze tubara imigisha ngo ni myinshi niyo gutangaza Imana idufashe kandi Imana itugirire neza kuri iri jambo ry'Imana turisangire twese kandi Imana niyo iziri kwiza kandi Imana niyo yatubereye icyitegererezo cya mbere Kristo niwe watubereye icyitegererezo cya mbere Imana iduhana n'umugisha twebwe twese amen.